ubutumwa bwiswe bwanditswe n'amatayo mu gice cya karindwi ntimukagaye abandi mweretse ntimugacire abandi urubanza mu mitima yanyu kugira ngo namwe mutazarucirwa kuko urubanza muca aribwo mu muzacirwa namwe urugero mugeramo aribwo muzagererwamo namwe ni iki gituma ubona agatutsi mu jisho rya mwene so ariko ntiwite ku mugogo uri mu jisho ryawe cyangwa wabasha ute kubwira mwene uti ''henga mutokora agatotsi mu jisho ryawe kandi ugifite umugogo mu jisho ryawe'' wanyarya wa ubanza wikuremo umugogo uri mu ryawe jisho kuko aribwo wabona uko utokora agatotsi mu jisho rya mwene so ibyohejejwe by'imana ntimukabihimbwa kandi nimare zanyu nimukazite imbere y'ingurube kugira ngo zitaziri bata maze zikabahindukirana zikabarya musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa uko umuntu wese usaba ahabwa ushatse abona niwo ukomanga agakingurirwa mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza none so wo mu ijoro hazarushaho guha ibyiza aba nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko mubagirira namwe kuko ayo ariyo mategeko n’ibyahanuwe munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruje kandi abayinyuramo ni bake ntirinde abantu uziba inyuma bazaho muri basa n'intama ariko imbere hari amasega aryana muzamenyera ku mbuto zabo mbese hari abasoroma imizara ku mugenge cyangwa imbuto z’umutini ku gitovu nk'uko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko igiti kibi cyera imbuto mbi igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza igiti cyose cyose imbuto nziza kiracibwa kikaje kunywa umuriro n'uko muzabamenyera ku mbuto zabo umuntu wese w'umwirabura ati mwami mwami siwe uzinjira mu bwami bwo mu ijoro geretse uko iyo data mu ijoro ashaka benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami nti mu izina ryawe nti abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe nibwo nzabereraniye nigeze kubamenya z'imbere mwanko ziri bimwe nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura iragwa ni miviratemba umunyamaguru wawe byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi imvura iragwa imvura iratemba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kurere kure yesi amaze kuvuga ayo magambo yose ba bantu batangazwa no kwigisha kwe kuko yabigishaga nk'ufite ubutware nta se n'abanditsi babo niyo sashe dukomeze tuganire ku magambo y'imana nkuko yanditse mu gitabo mu butumwa bwiza bwa matayo igice cya karindwi ubushize twari twasomye muri matayo igice cya gatandatu Yesu aduhana kutagira ubu ubuntu kwishimisha twigisha gusenga baratubwira bati nk'iyi ubusa n'ubukaberere yo kwishimisha tubwira bati niba ugakunda iby'isi kuko n'abaranyababi babiri kandi ni kuko mufite imana ikomeye mufite imana y'inyamaboko mufite imana ibasha kubarengera no kubagirira neza sinagire witekare imbaswe ni ukuru witeka akunda kugirira abantu be akunda kubagirira ibyiza akunda kubarengera akunda kubacira imanza ziboneye zitabera akunda kubarenganura n'ubwiganyire ahubwo jya umwegera wiherere uvugane nawe mwihereranye dato mw'ijuri ebyihereranya azamenya agahinda ahindaka n'umubare wawe azagusubiza mpande ishimwe ku ubutumwa bwiza bwa matayo twumvise mu gice cya gatandatu reka rero twege tuganire igice cya karindwi twumvike imana ibwa natwe ikigaragara ni uko Yesu yaducyashye utwe guca imanza mu buryo buryarya ngo twe kuvuga dushingiye gukiranuka kwacu bwite uyu murongo wa gatanu ngo waryarya we banza wikuremo umugogo uri muryawe jisho kuko ari byo wabona uko utokora agatotsi mu jisho rya mwereso araducyaha ngo twe kwihimbaza ducira abandi imanza dushingiye ku buryarya no kwihimbaza no kwirebaho ngo turakiranuka iyo urebye abaroma igice cya kabiri batubwira ayo magambo abaroma igice cya kabiri magana mbere baratubwira ngo ni gituma utagira icyo kwireguza wa muntu we ucira abandi urubanza gucira undi urubanza uba wizindishije kuko wowe umucirarura urubanza ukora bimwe n'ibyo akora ariko tuzi yuko iteka imana izacira bakora bene ibyo ari iby'ukuri barakomeza bavuga ibyo gucira abantu ibanza ariko imana y'itora imana yo ntabwo ku butoni rero twirinde gucira abantu imanza dushingiye uburyarya buryo arya no kwinjira bakiranutse umwaka tuyo ngo urubanza muca ni rwo mu namwe kandi urugero mugeramo ari rwo muzagereramo ese bivuze ko tutaca urubanza ntekereza yuko hari ibintu bishobora gushingirwaho dufite ijambo ry'imana tuyobora ngo iki ni kibi iki ni cyiza iyo abantu bamwe batangiye kubona ngo sinzaca imanza rimwe na rimwe bituma badahugura benese ngo hatagwa mu mutego wo kudaca urubanza ubujijwe guca urubanza umutima wawe kuko urubanza muca ahirwo mu muzacirwa nawe urugero mugeramo ahirwo muzagera nta mwe bubuje guca urubanza umutima wawe urubanza rushingiye mu kunegura mu mwene so impuhwe ariko nubona so akora icyaha ijambo rikakubwira ngo dore anyuranyije nukuri ku ijambo ry'imana uzamwegera ubwe tumwenera turafuditse unyuranyije niki ijambo ry'imana rivuga unyuranyije niki ijambo ry'imana rivuga ubwo rero unyuzire ibyishimo ry’Imana rivuga uramenye garuka garuka ariko nuba ushaka gucira abantu imanza gusa ubabona nk'abatakiranuka kuko wibona nk'umukiranutsi murongo wa gatatu urakobe ngo ni cyo igituma ubona gatotse karimo jisho rya mwene so akantu k'agatotsi gato ariko ntiwite ku mugogo uri mu jisho ryawe umugogo ni imvugo igereranya ariko ivuga ikintu kinini kinini cyagutse cyo noneho kiri mu jisho ryawe icyo ntukibona ariko urabona utuntu duto duto turi ku bandi itonde cyangwa wabashe kubwira ngo mwenesu tuhenga ngo utokora agatotsikaho ijisho ryawe kandi ugifite umwuga wo mu jisho ryawe urumva za nama niba ujya aya nama bariguha amweneso ko ijambo ry'imana rishyizeho umucyo niba wowe nawe riri kukukubita hasi ijambo ry'imana riri kugaragariza yuko ibyo nawe ariko uhagaze urumva uzabasha gufasha mwene so ntabwo wabishobora ahubwo banza wikirane n'ibikurega banza wikirane n'ibikurega wari we banza wikuremo umugogure mu ryawe banza wikirane n'ibikurega kuko hari ibyo wabona uko utakora agatotsi karimo mu jisho rya mweneso nibwo wabasha kugirira umumaro ureneso uramutse ukiranutse n'ibyo bikurega ibyejejwe by'imana ni mwuka bihimbwa kandi nimugahita zanyu ni mu kazi imkanaga imbere y'ingurube kugira ngo zibata maze zikabahindukirana zikabarya imana ni isaro ryaduhugura ntaduhugura kudafata ibyohejejwe by'imana ngo bihabwe imbwa ntabwo bitwemerera kugenda tujugunya amabanga y’ubwami bw'imana abonetse hose imari igarita ni amabuye y'agaciro ni ibintu by'agaciro bikomeye ni nk'uko imbere y'ingurube kugira ngo zitabiriye ibata kuko ingurube ntabwo zihiza agaciro k'imana igarita ingurube ntabwo ziza agaciro k'ibyiza byo mu nzu y'imana ingurube ntabwo ziza agaciro ubutumwa bwiza k'amabanga y'ubwami bw'imana ntimukabite imbere yazo kuko ni mu biti imbere zizabiri bata nizimara kubiri bata namwe zizabarya nimureba neza uko amagambo y'imana atubwira kuri numwa pawuro yavuze kuko hari abantu baje batatu umudende w’abantu b'imana mukutata rero bageze ku marigarita ni marigarita baraziribata maze barahindukira zihuma ziramuka zimukera abana b'imana rero ijambo ryongera kutubwira ngo ntabwo ibyera by'imana bihabwa imbwa nta n’ubwo n'ubwe marigarita nta n'ubwe by'agaciro binagirwe ingurube kuko zibibonye zirabiribata zikabijomba inzara sikabivuguta mu cyondo byarangiza zikaguhindukirana zikanaba zikakurya inzara bari gufashe hanyumfashe musabe muzahabwa ushake muzabona mukomange kuri ugiye muzakingurirwa kuko uwiteka ari we ubifuze kuko umuntu wese usaba ahabwa ushatse abona ni ukomanga akingurirwa tuzakomanga he tuzakomangisha iki ni ra tukwiye gukomeza gukomanga tugasaba reka turebe yakobo ibice bine umurongo wa kabiri twumve bavuga haranditse ngo yakobo ibice bine umurongo wa kabiri murarangira ariko ntacyo mubona murica kandi mugira ishyari ariko nta ntimushobora kunguka muratabara mukarwana nyamara nimuhabwa kuko mudasaba murasaba nimuhabwe kuko musaba nabi mushaka kubyayishaho ijyanyo bibi rero ubwo tubwirwa gusaba ko tuzahabwa dushaka tuzabona dukoranire ku rugi tuzakingurirwa ni ijambo ridukangurira gusenga kandi cyane ariko yakobo aratubwiye ngo tuyadusenga bikanga ariko aratubwira ngo mukomeze musabe nubwo twasabwe bikanga ariko ikibazo cyavutse ni uko twabikoze nabi ngo tugira ishyari tukararikira tukica ariko tugashaka yuko imana iduhereza ibyiza byayo ariko ijambo ry'imana yatubwiye ngo nimureke kwayisha ibyiza by'imana ngo mubinage mu isayo mubinage mu cyondo ahubwo musabe musenge mukomange kandi uzakingurirwa ni ukuvuga biradusaba kwiyambura ikintu cyose gituma gusenga kwacu kutumvikana gusaba kwacu kutumvikana tugakuraho ibyo bintu bituma tudahabwa ibyo bintu bituma tutumvirwa ibyo bintu bituma tudakingurirwa ibyo yakobavuze ngo mugira irari nkurica mugira n'ibindi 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 tugasaba dukurikije irari ryacu ariko ibyo tubikureho ahubwo twinjije umurongo w'imana ni ijishirirwa ry'isumba byose dusabe nk'uko imana ishaka tuzahabwa dusabe tuzahabwa tubishake tuzayibona dukomanye tuzakingurirwa kuko uza abahabwa ushatse abona n'uko bangakingurirwa mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye twumve twitondere aya magambo ese umwana asaba umutsima agahabwa ibuye urumva ikintu asabye sabye umutsima mbese yamusaba ifi akamuha inzoka ubu icyo asabye ni ifi ese ngo muri bo bimuka bamuzi guha abana ba ibyiza none se wo mu ijoro atazarushaho guha ibyiza abamusabye abamusabye iki ibyiza batabisabye kubyayishirare batabisabiye kubikoresha ubugome batabisabiye ibibi abasabye ibyiza umutsima abasabye ifi ariko abasaba inzoka se bizagenda gute abasaba amabuye se bizagenda gute umenya ngo ukwiye gusaba ibyiza None se si wo mu ijoro utazarushaho guha ibyiza abaye umusabye ni uku byo mushaka abantu babagirira byose mubare ko mubagirira ntankwe kuko ariyo mategeko ntibyahanuwe imana itugirire neza kuko ariyo yo kwizerwa kandi akaba ariyo kwiringirwa byonyine bakomeje rero batwigisha atwigisha umwami wacu ku ngo n'irembo rifunganye kuva ku murongo wa cumi na gatatu kugera kuva kuva makumyabiri na gatatu imana idufashe irembo rifunganye irijya mu bwami rw'ishuru ni urukingo n'ibintu by'ubukingo inzira ijyana abantu kurimbuka ni nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu rugingo yaruhije irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo iyo iharuhije kandi abayinyuramo ni bake bayinyuramo ni bake imana idufashe ntirinde ntirinde aya magambo dukwiye kuyumva twitonze ntirinde abahanozira inyuma baza aho muri basa n'intama ariko imbere ni amasega aryana twabyumvise ni amasega aryana reka turebe yeremia ibice makumyabiri na bitatu twumve ijambo ry'imana muri Yeremiya cumi na gatandatu mirongo icumi na gatandatu uko ni kuwiteka nyine ngo abavuze ati ntimukumvire amagambo abantuze bahanurira babigisha bitagira umumaro bavuga ibyo beretswe bihishwe n'imitima yabo bitavuye mu kanwa kuwiteka bahora babwira abansuzugura bati uwiteka yavuze ngo muzagire amahoro n'umuntu wese ugendana umutima unangiye baramubwira bati nta kibi kizakuzaho imana igufashe nanjye imfashe reka misubiremo aya magambo remera ibice ku mirongo cumi na gatandatu ku ni ku witeka nyiringa bavuga ati ntimukumvire amagambo abantuza bahanurira babigisha bitagira umumaro bavuga ibyo beretswe bahimbye n'imitima yabo bitavuye mu kanwa k'uwiteka bahora babwira abansuzugura bahora babwira abansuzugura bati Uwiteka yavuze ngo muzagira amahoro abwira abantu basuzuguye witeka ngo bazagira amahoro abwira abantu badashaka kuva mu byaha ngo Uwiteka azabagirira neza abwira abantu basabana bakiba bakagambana bakora n'ibindi ngo witeka bahaye imigisha ababahanuze mu bitondere n'umuntu wese ugenda n'umutima unangiye baramubwira bati nta kibi kizakubaho ntabumvise abubaha ntuzu n'ibinyoma uko bagenda bavuga ariko uwiteka afite umugambi wo kugira neza abantu be afite umugambi wo kugira neza bamwubaha kandi azarengorana ntabarengana zacira abantu imanza ziboneye zitabera abamwumvira ariko abasuzuguruye witeka bakagira imitima inangiye n'uko babahanurira imeze gute witeka ntaza ntazaceceka kandi uzabona ibijyanye n'ingororano zanyu abazaba batari kugendera mu nzira z'imana umurongo ukurikiyeho na gatandatu bamo muzamenyera ku mbuto zabo abo ntunsi b’ibinyoma muzamenyera ku mbuto zabo mbese abasoromya imizabibu ku mugenge hari uwasoroma umuzayibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitofu ese ijambo ry'imana warikura ku muntu tumvire uwiteka ese abahanzura abasambana bakiba bakagira urugomo bitwa bahanuzi mutekereza ko muzabakure icyo uwiteka avuze atari ibibazo by'ubushukanyi atari uburyo bwo gushyashyenga none se uzasuzugura uwiteka ugendere kuri inzira ze ngo ubone ibyiza Yesu yaratuburiye tuzajya tubamenyera ku mbuto zabo ni mukavugirwa yego nyine ngo kurondora ngo kumenya nko kumenya hari ibintu ubona hari imbuto ufite hari imbuto wabonye ukaba biba batuye umuntu ni uw'imana cyangwa asuba imana ibindi tubyihorere n'abapfumu bararagura n'abashyitsi barashyika n'abakonikoni barakora niba ushaka umuntu w'imana umenye akarangwa n'imbuto yera igiti cyiza cyera imbuto nziza igiti kibi cyera imbuto mbi ni ku murongo wa cumi na karindwi batubwiye ngo nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko igiti kibi cyera imbuto mbi igiti cyiza ni ikibasha kubera imbuto mbi kandi n'igiti kibi ntikibasha kubera imbuto nziza igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikaje uko unywa nk'umuriro nuko muzabamenyera ku mbuto zabo uboneye Yesu uvuze ayo magambo kuko umuntu wese umwira ati mwami mwami siwe uzinjira mu rugani rwo mu ijoro keretse ko ari data mu ijoro ashaka imana igufashe kandi nanjye imfashe ibi ushobora kubibona n'ahandi hagiye havugwa amagambo nkaya tukangura kwera imbuto hari umunsi w'urubanza twareba muri maraki ibice bitatu umwe cumi na karindwi ku ya cumi n'ukane abantu bazavuga bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe ntitwirukane abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe nawe azababwira ati nibwo nti sinigeze kubamenya ni mwumva imbere mwanko zizi bibimwe n'ubwo bitabaje uruvuga bitababaje uwo muntu ntazabe wowe uwo muntu ntazabenge niyo mpamvu twumvisha aya magambo y'imana ngo atuburire kandi ubwo muburi we hakiri kare ntirinde mutayozwa n'uburiganya bw'abantu bari mu isi muri iyi minsi ubona petero wabivuze mu gice cya gatatu cy'u rwanda ikorwa malaki igice cya gatatu mirongo icumi n'umunani handitse ngo ubundi ngwamuzagaruka mukamenya gutandukanya abakiranutsi n'abanyabyaha abakorera imana n'abatayikorera dore hazaba umunsi utwika nk'iyitangira ry'umuriro abibone hose n'inkore zibi zose bazayibishingwe maze haba umunsi uzabatwika bashire ni ku iteka nyine ngo abavuga uzabasigire umuze ikirango ishami ariko mwega wabubaho izina ryanjye izuba ryo gukira nuko zaba bifite gukira gukiza mu mabababa yaryo maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro kandi muzaribatire abanyabyaha hasi baza bivu munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho ni uko nyiri nyir’ingabo avuga twirinde rero abantu uzana inyama ko ari igihe uwiteka azagaragaza abakiranukananwa akizakiranuka kandi hazaho n'umunsi utwika nk'itanura murongo mirongo irindwi na kane ni uko umuntu wese wumva ayo magambo ayo twamaze kumva yose akayakomeza azaba nk’umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare kuko yarari masozi zo ku musozi akangurira abantu ati umuntu wumvishe ibi bintu akabikomeza akabyitaho azaba wubatse inzu ye ku rutare kandi urutare ni kirisito n'umwana wacu mwiza waducunguye imvura izagwa imivu yatemba umuryango uzahuba byose bizikubita kuri iyo nzu ntabwo izagwa kuko ishinze ku rutare n'ubu hantu uzigura inyuma ntibuzaguhutaza n'inyigisho ziyobyaye nizaguhutaza n'ibindi n'ibindi n'imiraba yo mu isi n'imibereho y'ubuzima n'ubukene n'inzara n'indwara n'ubukire n'ibindi ntibizaguhutaza kuko ku rutare kandi umuntu wese wumvaye amagambo yanjye ntayiteho ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenye imvura izagwa imvura izagwa imivi zatemba umuyaga uzahuha byose byiri kubita ku nzu iyo nzu izagwa kandi kuva kwayo kuzaba ari kunini yose amaze kuvuga amagambo yose abantu batangaza amakwigisha kwe kuko yabigishije nk'ufite ubutware ndetse n'abanditsi ntase n'abanditsi babo turebe ntase n'abanditsi babo hasa n'abanditse iwabo turabishimira imana ikomeye kuko ari imana y'imbaraga ari imana ishobora byose icyubera gikomeye n'ikibe ike none n'iteka ryose murabona imana yacu turagushimye kubw'amagambo meza uduhaye muri iki gitondo katuganiriza ku magambo ako ukatugira inama ngo twirinde gucira abandi imanza ukatugira inama bakatubwira kunyura mu irembo rifunganye bakatubwira ibyiza byabwo bakatubwira uburyo bwo kwita ku ijambo ryawe no kwikomeza ku muse no ku rutare twirinda ko wajya ku muse ya inama kuri nda n'iz'ibi nyuma inama zikomeye bamwe turabishimiye izajya nticyubahure nturanire niba ushobora kuza imbaho nziza nyine zishobora kutubwira aho dukomeze kandi uduhimbaraga wera kugira ngo twite ku ijambo ryawe imitima yacu irya kera ikomeze yubakemo gire ububasha n'ubushobozi bwo guhangana ibitero by'umwanzi biboneka umunsi ku wundi urakoze mwami nzira rya twisita umwami wacu